abantu bazaza muri expo bazaza batombore amatike y'indege aho umuryango ushobora gutombora itike y'indege ndetse natwe nka Egypt and Middle East izabafata en charge kujya kuruhuka mu misiri kuri entrance umuntu wese uzaba waguze iyo tike y'igihumbi azajya hari ahantu azajya yandika amazina ye akandika contact ze akandika ibimuranga byose noneho hazaba hari box iri tombora yacu izaba iri transparent bashaka ikiti cyangwa bateganya kugenda bakunguka discount yihariye ya The Choice Live reka ngusuhuze kandi ngo ikaze wowe wahisemo kubana natwe kuri The Choice Live nkubwire ko kandi uri umuntu w'umugabo cyane wahisemo neza kandi ntago uzicuza nge DJ Mubera nkuzaniye amakuru y'ingenzi cyane The Choice Live ndabizi ko abantu benshi dukunda ibikoresho byiza kandi bya original by'umwihariko bikaba binahendutse ni kenshi expo y'abanye Egypt ibera hano iwacu mu Rwanda cyane ko ari expo iba inshuro ebyiri mu mwaka ariko noneho iyo uyu mwaka yo izanye umwihariko cyane cyane ko izanye n'abaterankunga nka Egyptia Natasha aratangira tubwira uko biteye mbibutse ko Natasha ari umwe mu bamaze igihe kinini bategura iyi expo y'abanya Egypt aratubwira uko biteguye ni inshuro ya 18 iyi expo ibaye impamvu tukatumiye abanyamakuru ni ukugira ngo tubwire public aho izabera icya mbere kuko murabona ko twahinduye yagiye ahantu hatandukanye twatangiye kuri muri stade ariko mu nsoko hari ibikorwa biriho birahakorerwa tujya muri MIC ariko ubu turi muri Camp Kigali so niyo mpamvu twabahamagaye kugira ngo abantu batazabura aho expo izabera ikintu cya mbere ni change of venue ariho hano muri Camp Kigali icya kabiri cy'ingenzi ni uko dufite umufatanyabikorwa ariwe Egypt Air nk'uko Mr Fred yabivuze araza kubivugaho birambuye umufatanyabikorwa uzadufasha kugira ngo iyi murikagurisha izabe ifite umwihariko kurusha izindi zose twakoze iyo mvuga umufatanyabikorwa ni uko hari igikorwa tuzakora cya tombora aho tuzaba dufite abantu bazaza muri expo bazaza batombore amatike y'indege aho umuryango ushobora gutombora itike y'indege ndetse natwe nka Egypt and Middle East izabafata en charge kujya kuruhuka mu misiri icyo ni igikorwa gikomeye cyane kandi kizatuma iyi expo yacu iba umwihariko hano nk'uko nabivuze izatangira itariki 5 ikarangiza itariki 22 ikindi ni uko dufite abamurikabikorwa batandukanye benshi bashasha bazazamo ndetse n'ibicuruzwa byinshi bitari bisanzwe bizaza muri iri murikagurisha so urebye n'ibyo bitatu by'ingenzi byatumye tubahamagara abanyamakuru kuko dusanzwe dukorana nk'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo mudufashe kwamamaza iyi nkuru ariko noneho no kugira ngo abantu bazamenye aho iyi expo izabera Fred Niyonzima business development manager muri Egyptia nawe aradusobanurira uruhare rwayo muri expo njye mu kubateka amagufi ya Egyptia kugira ngo mumenye Egyptia icyo ari cyo n'amakuru wakenera muri amutse ushaka gukoresha indege ya Egyptia Egyptia ni indege ya mbere yakoze ubwikorezi bwo mu kirere muri Afurika imaze imyaka 20 itangiye akazi kayo Rumba yatangiye muri mu gihumbi 1934 muri Afurika niyo ndege yakoze akazi k'ubwikorezi ubu dufite amadesitinasiyo ajya mu mijyi irenga 80 ku migabane yose y'isi icyicaro ni Cairo muri Egypte cyangwa muri Misiri indege hano i Kigali izagatatu mu cyumweru kabiri kwa gatanu no ku cyumweru iva hano ijya Cairo Cairo no gukomeza mu mirwa yavuze ikaba kwa muri 2008 ubwo icyicaro cyacu rero hari Kigali kiri hariya kuri Kigali Investment Center cyangwa icyo cyose cyitwa si kuri floor begeranye na MTN na kuko ubundi hamwe na Simba
India. Abazitabiriya iyi expo nabo bashyizwe igorora cyane ko bashyiriweho tombora ishobora kuzabafasha kujya ku butaka bw'umwami Farawo muri Egypt ndetse bakanishyurirwa na buri kimwe cyose bazakenera batanze amafaranga igihumbi gusa dore ko iyi expo kuyinjiramo hazaba hari amatike abiri ushobora kugura tike ya 500 bisanzwe ukajya mu gashoppinga cyangwa se ugahaha ibikoresho byiza bya original cyangwa se ukagura itike y'igihumbi iyi ngiyi ikazaguhesha amahirwe yo kuba wagenda muri couple wowe n'umukunzi wawe cyangwa se umugore n'umugabo ibi rero bikaza bikubiyemo ibijyanye no kubatembereza ahantu henshi hatandukanye muri Egypt bakabitaho kuri buri kimwe cyose kuri ayo mafaranga igihumbi gusa bakomeje badusobanurira uko bizaba biteguye tombora turayiteganya kabiri igihe cyose cya expo so tuzayikora itariki 12 n'itariki 19 izakorwa gute ubundi kwinjira muri expo batanga amafaranga kwinjira n'amafaranga 500 ariko ubu ngubu kugira ngo utombore muri kugira ngo ubone iyo tike tuzaba dufite amatike y'ubwoko bubiri iya amafaranga 500 y'umuntu udashaka gutombora udashaka ayo mahirwe ariko tuzaba dufite n'itike y'igihumbi so there is 1500 asanzwe ariho niyo basanzwe binjiriraho there is also 1000 y'umuntu ushaka gushaka ayo mahirwe yo gutombora uko binjira kuri bagura amatike kuri entrance umuntu wese uzaba waguze iyo tike y'igihumbi azajya hari ahantu azajya yandika amazina ye akandika contact ze akandika ibimuranga byose noneho hazaba hari box iri tombora yacu izaba iri transparent ku buryo azajya atereramo iyo tike ye yasushe ye ikajya muri ya box uko iyo express izajya bumviza bari cyumweru cya mbere byose bijya muri iyo box iri transfer igaragara hanyuma ku itariki 12 tuzazunguza niko nabyita noneho turebe abatomboye ba mbere iyo famiye cyangwa se iyo kapo izabitomboye tuzaba turi kumwe na Egypt Air ibashikirize voucher ya tike yabo yo kugenda kandi icyo tuzakora nuko tuzabafata en charge bagiye muri vacances muri mu Misiri iyo ni ya mbere ya kabiri twahisemo kuzayikora nyuma y'amatora ariho 19 ariho nanone tuzongera tugafata abandi bazaba bari muri ya box ubwo tuzaba dufashe ikindi cyumweru naho turebemo abatsinze bongere nabo Egypt Air idufashe kubaha ayo matike twongere naho tubafate en charge bagiye mu biruhuko tombora nuko izabimeze keretse hari ikibazo bakomeje badusobanurira uko bizaba biteguye ndetse n'uburyo kibazafashamo umuntu uzabasha gutsindira iyo tike cyane ko iyi tombora bafite amatike abiri ariyo couple ebyiri zigomba kuzatsindira hanyuma zikogonga ikirere zikerekeza ku butaka bw'umwami Farawo yabajije ngo iyo tike ni y'abantu bangahe ni batanu ni bangahe so iyo tike ubundi ni kapo niko twabivuze ni kapo ni ukuvuga ngo n'abantu babiri n'umuryango iyo tuvuga umuryango ntago ari abana ntago barimo twavuze kapo ni kapo ubwo ni ukuvuga ebyiri enye it's one only one winner but he can
mention another his partner in the trip. Nibyo navugaga donc ya mbere azaba ari kapo imwe ya kabiri n'indi kapo donc n'amakapo abiri n'abantu bane sinzi ko byumvikanye ko bambajije ku mubare n'abantu bane ni kapos ebyiri niba ariko nabivuga undi yabajije ngo niki twabafasha kuri visa niyo mpamvu turi kumwe na Egypt Air hano bakorana na ambasade ibintu bijyanye na visa tuzakora facilitation ku buryo babona iyo visa ntabwo twabahitike indege ngo tubacumbikire hanyuma ngo babure visa of course ntabwo twabashakira passport ni ukuvuga ngo abo bantu bagiye kubwira amahirwe bagomba kuba bafite ibintu by'ibanze ntabwo twavuga ngo turagutwara ugendere ku ndangamuntu ibyo byumvikana ni ukuvuga ngo umuntu agomba kuvuga ngo niba agiye kugira ayo mahirwe hari iby'ibanze nawe agomba gusabwa so agomba kuba afite passport ye iri valid ku buryo noneho iyo facilitation yindi tumufasha we nawe aba yadufashije kugira ngo bigende neza ikindi wari uvuze naho gutembera iyo tuvuze kubacumbikira cyangwa kubafasha tubakorera nka vacation package so ntabwo ari ukuvuga ngo baragiye gusa bimenye oya iyo bari hariya baba bari mu aba partners banjye dukorana baba hariya barahazi babakorera package ku buryo bajyayo bagiye kuruhuka mwavuze mwashatse kumenya period of time bashobora kuba bariyo ni iminsi itanu iminsi itanu bakaruhuka bakagaruka bameze neza yakoze expo y'igikondo izatangira itariki 28 so twe tuzaba twarangije tuzarangiza itariki 22 bo batangira itariki 28 cyane ko hari abacu bajya bava muri expo yacu bagakomeza muri expo yabo so nta kibangamira ikindi murakoze ikindi warubajije waruvuze ngo adatsindiye atabishaka kugira ngo tumuhe igisimbura ntabwo bishoboka kuko biterwa n'uko twabiteguye cyane ko dufite umufatanyabikorwa nk'uko nabivuze nanone ubwo icyo gihe Egypt Air ntacyo twaba tugiye gukorana ni nayo mpamvu iri on board so iri on board kugira ngo itange ayo matike ni ukuvuga ngo ahubwo ikintu dushobora kureba ni uko umuntu ashobora kuyitsindira adashaka kugenda ibyo nibyo twareba a l'interne niba ashobora kuyiha undi akayimuha nka voucher n'iki ibyo twabireba nyuma ariko ibyo kuvuga ngo ntiyayikoresha tukamuha amafaranga cyangwa iki ntabwo biri muri plan murakoze if you permit I'll ask my colleague Ashraf to respond to this question Abdul want to know how many exhibitors do we have and what's new in this expo thank you you need to mention to our event is going to be this expo will be held from 10th to 22nd of July the venue is going to be Kigali we have 50 exhibitors Syria, we have from Turkey, we have from Kenya, we have from Ghana, and to China. This time we have a variety of goods and new goods. This time we wish to let our these people to satisfy with our goods as the goods is very good and the price is very reasonable. By the way, our timing it will start from 10 to 8, 10 a.m. to 8 p.m. Ghana, India, Pakistan, na Iran. Abarimo bashyashya nabo muri Turkey hari bamaze igihe bataza ubu dufite abantu bavuye muri Turkey bazaza ku exhibiting so nako nagashya navugamo ikindi wari uvuze ibintu bishya birimo bajya bavuga ngo hari igihe udafungura agaseke kose niyo mpamvu tudashaka kubivuga byose icyo nzi cyo harimo products nyinshi nshyashya ariko inyinshi ni izo mu gikoni kuko iyi sezo niyo abantu bakora amakwe niyo mpamvu bibanze cyane mu gikoni kugira ngo kwa kundi umuntu ajya Dubai ajya he kugura ibirongoranwa ubu muri expo yacu nibaza ko ariho bose bazabisanga harimo ibishya no muri furniture muzi ko tujya tuzana rimwe amasalo ariko ntituzane
ama sala manje harimo ibintu byinshi bijyanye no mu nzu uburyo umuntu ashobora kuza akagurira rimwe inzu akabara yekipe ndashaka kuvuga ho gato kuko yaravuze excuse agitangira saa 4 irangire saa 3 z'ijoro hano muri Camp Kigali namasaha nagira ngo nkosore ho gato ntago ari saa 2 z'ijoro ni saa 3 z'ijoro habajijwe impamvu bakunda gukomeza gukorera iyi expo hano mu Rwanda babazwa umwihariko bashobora kuba barabonye mu Rwanda bituma bashobora kuba bayikorera muri iki gihugu cy'imisozi igihumbi inshuro ebyiri mu mwaka Natasha nawe yagize ati urakoze ku kibazo cyawe nibaza ko mpereye muri iyi expo yatangiye muri 2014 itangire yatangiye iba rimwe mu mwaka ariko ikigaragaza ko igenda itera imbere cyangwa se yishimirwa ari abayitegura ari n'abayitabira nuko byavuye ku nshuro imwe iba kabiri tuyikora mu kwa gatandatu cyangwa mu kwa karindwi ndetse tukanayikora no mu kwa cumi n'abiri ibyo byonyine bikwereka ko ari igikorwa cyishimiwe kandi gishigikiwe ndashaka gukomoza ku gihugu cyacu nshimira leta yacu kuko muzi neza twese tubizi neza ko ekonomi y'igihugu yacu ubifashwe n'ikintu bita MICE ni event ama conferences, exhibitions, any kind of event irimo irazana amadevize mu gihugu cyacu. So iyo urebye expo nk'iyi iza mu gihugu kabiri mu mwaka ikazana aba exposa barenze 50 abanyamahanga 50 mu gihugu cyacu. Ubwo ni ukuvuga ngo abanyamahanga iyo baje mu gihugu cyacu bafata amacumbi bafata ama transport amamodoka bafata abakozi simvuze muri expo dukoresha abana b'abanyarwanda barenze 200 ndashaka kukwereka ikigereranyo to which percentage iyi expo ari inyungu kuri twe cyane cyane nk'abanyarwanda nk'igihugu ariko no kuri bo nshaka kuvuga ngo nta mucuruzi ushobora kujya ahantu rimwe kabiri gatatu atunguka ni ukuvuga ko nabo ubwabo babona inyungu mu byo bazana ntabwo yariha itike y'indege ngo arihe amara ibyumweru bibiri away from his family his business ngo aze kwicara mu Rwanda ntacyo yunguka simbihamye nibaza ko nta mucuruzi ushobora kubikora so nagira nkwereke ngo iyi expo ifite inyungu cyane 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 kuri twebwe abanyarwanda kandi igeze ahashimishije ku buryo nibaza ko nibiba ngombwa tuzayikora gatatu kane nk'uko umwe mu banyamakuru atugiriye inama yo kuvuga why not tutayishyira mu ntara kuki se tutayishyira mu ntara kuki tutavuga ngo bazaza bakore I Kigali ibyumweru bibiri and then icyumweru kimwe Rubavu cyangwa se Rusizi ahantu hose birashoboka nagira ngo nkwereke ngo inyungu idufitiye muri MICE na ekonomi y'igihugu cyacu ko kugira abanyamahanga dejo umunyamahanga aje umunsi umwe mu Rwanda ibiri itatu hari amadevize asiga mu Rwanda so iyi expo idusigira inyungu nyinshi nyinshi cyane kandi tukaba tushimira leta y'u Rwanda ko nabyo ntibyagerwaho tudashigikiwe na RCB Rwanda Commission Bureau ishinzwe ama event ibaha facilitation yo kugira ngo bize bikorwe nkuko nabivuze ntabwo twayikora tudashigikiwe na leta hari ikigo gishinzwe event Rwanda Convention Bureau ngira ngo mwese murakizi icyo kigo niyo ugiye kuri website yabo iyi expo iri kuri calendar yabo nkuko mubona chogam nkuko mubona any event conference yariyo yose iba iriya convention bureau niyo ishinzwe kureba ama event kuko yinjiza again yinjiza ifasha muri ekonomi y'igihugu niba turi muri Camp Kigali muri abanyamakuru murabizi byonyine umuntu ukorera igitaramo hano weekend amafaranga yishyura muri Camp Kigali mutekereze rero kuhakorera ibyumweru bibiri muri Camp Kigali ni ukuvuga ngo ni amafaranga menshi kuba ibyo byumweru bibiri muri Camp Kigali ni amafaranga ajya mu isanduku ya leta iyo tuvuga ngo ibicuruzwa biraje bije muri mu Rwanda ibyo bacuruza abo banyamahanga bose tuzana ntabwo ibicuruzwa bishobora kwinjira tutishyuye taxes so ayo mataxe yose iyo niyo relationship niyo ndakubwira ya leta sikereka nimba ari specific relationship wavugaga ariko ubwo bwonyine ni ubufatanye na leta iyo twishyura imisoro tukishyura venue nk'iyi ya leta tugaha abana b'abanyarwanda akazi bageze kuri 200 ubu abana bagiye muri vacances hari umubyeyi ushobora kuruhuka iyi periode ya expo ayo yahaga pocket money umwana kuko aje kuyakorera muri expo so ibyo byose ni ubufatanye na leta
nayo irabyishimiye iratumotiva iduha facilitation yose ari amaviza ari ibindi byose bisabwa kugira ngo babanyamahanga tubabone hano muzi visit Rwanda twirirwa tuvuga ibi byose is part of it no kuvuga ngo economy y'igihugu ikozwe cyane ubu na mice muri yo mice Egypt and Middle East nayo iri one of them Natasha yakomeje agira ati ubundi yo turi aho tukorera expo entertainment hari ni music tuba dufite umu DJ w'entertaining abantu haba ari vibes ishobora kunogera buri muntu wese iyo ari mu biruhuko ubundi twayikoraga mu kwa gatanu ubu turimo turareba ko dushobora gushyiraho ibikinisho ku buryo umubyeyi uje guhaha ashobora gusiga umwana arimo arakina mu bikinisho bitandukanye ndumva bityo abasore nabo no kumva umuziki nta kindi kiri special gihari havuzwe no ku bijyanye n'igabanyuka ry'ibiciro rishobora no kugera kuri 50% nuko nituvuga muravuga ngo nabacuruzi again ariko nkunze kuvuze ngo ibicuruzwa biva muri Egypt muri Middle East biba ari byiza its quality so iyo ari qualité n'umuguzi agomba kumenya difference ya qualité na quantité kuko ushobora kuvuga ngo ibi ni byinshi kuri make ariko ukagura kimwe cya qualité so hano yavuze kuri up to 50 abivuze neza ngo ushobora gutangira no kuri 1% so nuko uvuga ngo ibicuruzwa ntabwo uzangugure ibicupa ngo hanyuma bakureho 50% ahubwo nuko uvuga it means ibiciro ubwabyo biba byamaze kujya kuri less than the cost igomba kuba ifite icyo twakwizeza abatugana nuko ibiciro biri fair ukurikije produit ziba zihari tuba nta kindi navuga bizaba biri fair ibiciro bihuye na produit uje kugura kandi nibaza ko iyo expibaye ni gake cyane ku bafatanyabikorwa nk'ababwiru barabizi dusanzwe dukorana ni gake ibyo bicuruzwa bisigara birarangira iyo birangira iyo babigura ngenda sipoza ko non seulement biba ari byiza ariko noneho n'igiciro kiba kiri fair ku buryo babigura bakabirangiza ikindi navugaho nuko ntabwo ari umuntu individual uza kugura akenshi biterwa na negotiation iyi expo njya nkunda kuvuga iyo ngize amahirwe yo guhura n'abanyamakuru ko ntabwo ari umuntu ku giti cye ushobora kuza ukagura umukandara inkweto n'ibiki ariko it's an opportunity for business people kugira ngo habeho partnership n'aba bacuruzi baba baje ku exhibiting kuko kugira ngo umuntu aze afite produit umucuruzi wa hano usanzwe ujya kubigura ashobora gukora partnership nawe aho kugira ngo ajye kubirangura ahubwo kumwe du shipping akabishipinga umucuruzi uri hano kugira ngo ahendwe ajya kubigura bimusange hano cyangwa se nimba hari n'ibisigaye ashobora kubifata akavuga ati uragurisha ibisigaye igenda bifata ibyo byose nibaza ko biri muri networking nibaza ko tutareba ibiciro gusa icyo nkundira aba exposer iyo baje bari open bakunda u Rwanda cyane pe nkomoze koko ku iyi expo iba mu bihugu bitandukanye ntabwo ari mu Rwanda gusa baba bafite calendrier y'umwaka tuyikora muri Cote d'Ivoire tukayikora muri Kenya muri Uganda muri nukuze umwaka ushira bazengurutse u Rwanda rugerwaho ubwo kabiri ibindi bihugu byamaze kugerwaho abandi bo hanze akenshi ko mbibona baraba kuko bari open kandi bakunda uru Rwanda kurusha ibindi bihugu bavuga ko ahandi nta suku hari ubujura hari ariko u Rwanda bararukunda pe bavuga ngo bacuruze babegereye bari open iyamwa yo gufungura business ukuye kumwe mu ba exposer bahari bitewe n'icyo wishimiye cya product afite so nshaka kukubwira ngo ibicuruzwa birahari the prices are fair azaze bihahira ndetse Egyptair nayo ishyiraho promotion nk'agashingura cumu ku bazitabiriye iyi expo aho uzajya usikana QR hanyuma ukabasha kuba wagabanyirizwa kugera ku 10% aho waba ujya hose cyane ku iyi Egyptair ijya mu bihugu bisaga 50 hirya no hino ku isi ni kuvuga ngo iyi listo twayitanze wo kongera kuri itombora
mu bufatanye bwacyo na Expo ya Egypt and Middle East kuvuga ko abakiriya batuganye baje muri Expo twabaha akantu kisumbuyeho ku buryo baje ku cyicaro cyacyo bashaka igiti cyangwa bateganya kugenda bakunguka discount yihariye yabo kuvuga ngo iyo ufite smartphone scanninga hano amabwiriza arahari hari Google page bita landing page ya Google amakuru yose arahari Egypte ijya mu bihugu byose hafi 60 ku migabane yose so ubonye iyo discount ya 10% kugera up to 10% uko tubivuga ntabwo wabura kuba ukuyemo ikintu cy'inyungu cyane cyane ku bacuruzi cyangwa abantu bigendera bisanzwe nubwo waba ushaka gutembera Egypte wihishiriye itike biragufasha kuko Egypte ni ahantu hatemberwa n'ahantu hafite ahantu hatuzi Sharm el Sheikh Hurghada hari resorts nziza pe ngira ngo abantu bazatombora bazagaruka bahere babahe amakuru ni ibyiza bya Misiri so iyi tu flat ya hano hari kuri ibenye umuntu wese yemerewe gutora ashatse yajya akazana ku cyicaro cyanyu aho batari mbiwe mu medisco nubwo zigira bisobanuro Njye ndi Jay Mubera, iyi ni The Choice Live. The Choice Live.